hano turi kuri iyi si hari ibiti hari bidafite ubuzima hari ubutaka hari inyamaswa hari jyewe hari mwebwe hari umwuka duhumeka hari ikirere hari amazi mbese ikintu cyose ushobora gutekereza kiba kuri iyi si byose ubihurije hamwe nibyo bigize isi wigeze wibaza ibintu bikoze buri kintu cyose kibaho nk'urugero ni ibiki bigize umuntu ibigize umwuka ahumeka ibigize amazi amurimo nayanywa ibigize ibiti ibigize ibyuma n'ibindi byose bibaho ikintu cyose kibaho kuri iyi si kigizwe n'ibyitwa atome imwe mu mpamvu utaza atome icyo ari cyo nuko ari ikintu kitagaragara ariko kiri ahantu hariho hose hano ku isi n'ubwoko bw'ikinyabutabire gifite ubunini bungana n'uko wafata umurambararo w'umusatsi apana uburebure bwawo umurambararo w'umusatsi ukawugabanyamo inshuro miliyoni imwe abantu bizi iby'ubutabire bazi imbonerahamwe bita tableau periodique des éléments cyangwa se tableau de Mendeleev ni urutonde rw'ibinyabutabire 118 biba ku isi ibyo binyabutabire uko ari 118 nibyo bigize buri kintu cyose kiri ku isi buri kintu cyose kiri kuri iyi si kiba kirimo kimwe cyangwa se byinshi muri ibyo binyabutabire biri kuri iyo tableau periodique kandi buri kinyabutabire mu biba ku isi byose mu bikigize harimo na atome ibinyabutabire ni bya bindi uzumva bavuga nka oxygène azote helium calcium manganese sodium n'ibindi buri kimwe muri ibi binyabutabire mu bikigize harimo atome ubwo hari atome ya oxygène atome ya fer atome ikintu cyose kiri ku isi ugipimye wasangamo kimwe mu binyabutabire biri ku isi ni ukuvuga ko nta kintu kibaho na kimwe utasangamo ikinyabutabire kimwe cyangwa se byinshi ubwo niba buri kintu cyose kiri ku isi kiba kigizwe na kimwe cyangwa se byinshi mu binyabutabire bibaho kandi buri kinyabutabire kibaho kikaba mu bikigize habamo na atome ubwo buri kintu cyose kiri ku isi kibamo atome atome nubwo ari kimwe mu bigize buri kinyabutabire ariko nayo ifite ibiyigize atome bikozwe n'ibyo wagereranya n'amatafari hagati muri buri atome haba harimo ikitwa noyo ni nk'umutima wa atome iyi noyo nayo ibigizwe n'ibyitwa proton n'ibyitwa neutron inyuma y'umutima wa atome cyangwa se noyo hahora hazenguruka ibyitwa electron natwo n'utundi tuntu twinshi tumeze nk'umucanga cyangwa se umukungugu tutagaragara duhora tuzenguruka inyuma ya noyo muri atome kugira ngo biguhe igitekerezo cy'ibyo ari byo niba noyo ya atome ari akantu kangana n'umwenge w'urushinge karambitse muri stade y'umupira w'amaguru hasi mu kibuga hahandi mu byatsi baterera umupira ubwo electron zizengurutse ni nk'ibihumbi by'abafana bicaye hahandi mwica ariyo murimo kureba umupira muri stade mu magambo make atome isa nigizwe n'ubusa ni akantu gato kitwa noyo gafite utundi twinshi twitwa electron tukazenguruka iruhande duhora dukururana bitewe n'amoko ane y'ingufu hari ingufu zitwa force nucléaire forte izitwa force nucléaire faible izitwa force électromagnétique ndetse na force gravitationnelle aya ni amoko ane y'ingufu atuma electron zihora zizenguruka inyuma ya atome ibi byose tubivuze kugira ngo tubone uko tuvuga ku bwoko bw'amashanyarazi atangwa na atome cyangwa se atangwa n'ibinyabutabire biri ahantu hose ku isi bitagaragara reka tuvuge kuri énergie nucléaire cyangwa se ingufu za nucléaire buri wese muri twe yigeze kumva mu makuru iby'ibitangazamakuru byise ingufu za kirimbuzi cyangwa se intwaro za kirimbuzi izi bisi ingufu za kirimbuzi ni ingufu z'amashanyarazi zikorwa mu binyabutabire biri ahantu hose ku isi mu mwuka cyangwa se mu muyaga no mu kirere bikaba no mu bindi bintu byose bibaho natwe ubwacu turimo nitwa Ismael Mwanafunzi niba ibintu byose biri ku isi bigizwe n'ibinyabutabire ubwo n'amashanyarazi agizwe n'ibinyabutabire bivuze ko abantu babashije guhuza ibinyabutabire bigize amashanyarazi biri hano hose turi ubwo bakora amashanyarazi ubwoko bw'ibinyabutabire ushobora gusanga mu kintu icyo ari cyo cyose hano ku isi nibwo batunganya maze bagakora amashanyarazi bita aya nucléaire bitandukanye n'andi mashanyarazi tumenyereye ava mu bintu bifatika nk'aho bakoresha amamashini kabuhariwe bagakora amashanyarazi ava mu muvuduko w'amazi yo mu masumo cyangwa se bakayakora mu mirasire y'izuba cyangwa se mu muyaga amashanyarazi ya nucléaire yo bayakora mu binyabutabire bitagaragara ntibifatike biri hano ku isi hose aho turi binatuzengurutse reka tuvuge ku buryo bigenda tubahe ikaze mu kiganiro wa ruziko amashanyarazi nicyo kimenyetso gikomeye cy'iterambere ry'isi nicyo kigaragaza ko twateye imbere koko niba izindi nyamaswa ziba ku isi zishobora gutekereza
iyo zirebye uburyo ducana tukabonesha isi zikareba ibyo dushobora gukora dukoresheje amashanyarazi zihita zibona mu buryo bwa nyabwo ko dutandukanye nazo koko kubonesha gushyushya gukonjesha guteka gutwara abantu n'ibintu gutumanaho kuvura uyu munsi hafi cyo dukora icyo ari cyo cyose gikenera amashanyarazi mu mwaka w'2016 twese uko turi ku isi twakoresheje terawatteur 23,107 z'amashanyarazi terawatteur imwe ubwo ni amashanyarazi yakorwa cyangwa se yakoreshwa kuri watt trillion imwe mu isaha imwe trillion imwe ni ukwandika rimwe ugashyiraho amazeru 12 ubwo terawatt imwe y'amashanyarazi ibigizwe na watt trillion imwe impamvu bavuga watteur cyangwa se kilowatteur ni ukuvuga igipimo cy'amashanyarazi bakongeraho isaha ni uko amashanyarazi abarwa harebwa ayakozwe cyangwa se ayakoreshejwe mu isaha cyangwa se ayakoreshwa mu isaha niyo batwishyuza amashanyarazi batwishyuza bakurikije kilowatt dukoresha kuri buri saha bya bindi twita unité biba biri muri mubazi cyangwa se cash power zacu biba ari kilowatt muri terawatt 23,107 z'amashanyarazi kwese abatuye isi twakoresheje mu 2016 11% byazo yari amashanyarazi ya nucléaire cyangwa se yakozwe muri za atome cyangwa se mu binyabutabire biri hano ku isi ahariho hose ubu nibwo bwoko bw'amashanyarazi buri ku mwanya wa kabiri mu kutanduza ikirere uyu munsi mu isi hari ingomero za nucléaire 450 zitanga 11% by'amashanyarazi yose akoreshwa mu isi urugomero rwa nucléaire ni nk'uruganda rutunganya ubushyuhe rukabukuramo amashanyarazi n'ubwoko bw'uruganda ruba rugizwe n'inzu n'ibikoresho byinshi bikora akazi ko gukora amashanyarazi biyakuye mu bushyuhe haba hari amazu arimo imashini zitwa turbine à vapeur ni ukuvuga zifite ubushobozi bwo gufata amazi zikayakoramo umwuka nka kumwe ducanira amazi agakama yahindutse umwuka muri izi nganda kandi haba harimo imashini zitwa alternateur arizo mashini zifite ubushobozi bwo gufata wa mwuka wavuye mu mazi zikawuhinduramo amashanyarazi urugomero rwa nucléaire nanone ruba rugizwe n'inzu yitwa batima reacteur irimo imashini zishinzwe gushyushya amazi mu rugomero kandi haba harimo ikimeze nk'umuturirwa cyitwa la tour de refroidissement ni inzu irimo imashini zikora akazi ko guhoza ya amazi aba yamaze gushyushywa wumvise ibi bintu byose ibishyushya amazi ibiyakonjesha ibiyahinduramo umwuka wakwibaza uburyo ibi bintu bibyara amashanyarazi reka duhere ku gushyushya amazi mu rugomero rwa nucléaire haba harimo ibyo wagereranya n'ibigega binini by'ibyuma bashyushyamo amazi kugera ku kigero nibura cya degré Celsius 320 aya mazi uko abira agenda ahinduka umwuka nk'uko n'ubusanzwe amazi arimo kubira agenda akama ahinduka umwuka wigira mu kirere usibye ko uyu nguyu yavamo utajya mu kirere wa mwuka wavuye muri aya mazi uhita ugenda ugakaraga za mashini tumaze kuvuga zitwa turbine à vapeur izo turbine à vapeur nazo zihita zituma ya mashini yitwa alternateur ikora amashanyarazi muri bwa bushyuhe aya mashanyarazi nta hantu na hamwe abikwa ahubwo ahita akoreshwa ako kanya ahita yoherezwa aho agomba gukoreshwa iruhande rw'ingomero za nucléaire haba hari amapoto cyangwa se amapirone ahita atwara amashanyarazi arimo gukorwa ako kanya agahita akoreshwa n'abantu umuntu yumvise iyi nzira yahita yumva gukora ingufu za nucléaire byoroshye ndetse nta naho bitaniye cyane no gukora andi mashanyarazi yose dukora dore aho bitandukanira iyo barimo gushyushya amazi yo gukoresha amashanyarazi muri centrale nucléaire cyangwa se mu rugomero rwa nucléaire ntabwo bakoresha inkwi cyangwa se peteroli mu gushyushya ayo mazi mu kuyacanira ngo agere kuri degré Celsius 300 bakoresha ikinyabutabire cyitwa uranium mu itangazamakuru iki kinyabutabire bakunda kucyita ubutare bwa uranium mu magambo make gukora amashanyarazi ya nucléaire bikorwa mu buryo bita fission nucléaire fission nucléaire ni uguturitsa umutima wa atome iri mu kinyabutabire runaka kugira ngo iryo turika ritange amashanyarazi menshi atome twayivuzeho mu minota ishize kugira ngo babone ingufu za nucléaire baturitsa atome zo mu kinyabutabire cya uranium maze iryo turika akaba ari ryo ritanga ingufu z'amashanyarazi ya nucléaire impamvu ingufu za nucléaire hari urwego zigeraho zikitwa kirimbuzi ni uko ituritswa rya atome zigize uranium risohora ubwoko bw'imirasire cyangwa se ibimenyetso by'uburozi uranium ni ikinyabutabire bita element radioactif ni ukuvuga ikinyabutabire gisohora ibimenyetso cyangwa se imirasire y'uburozi kucyita radioactif ni uko gikwirakwiza mu kirere cyangwa se ahantu hose ingufu kiba kibitsemo cyangwa se amashanyarazi kiba kibitsemo cyangwa se nanone uburozi kiba kibitsemo ku buryo izo ngufu ziba ziri ahantu hose hafi y'aho ingomero za nucléaire ziba
kandi izo ngufu cyangwa se uburozi bukaba bwahamara igihe kirekire. Na uranium ubwayo ntabwo bapfa kuyikoraho n'intoki nsa. Ingufu ziba muri uranium ziba ari uburozi ku buryo bushobora kwica abantu n'ibindi binyabuzima biri hafi yazo, ari nayo mpamvu hari abantu barwanya nuclear ku isi. Ingufu z'amashanyarazi zikoreshwa mu ngomero za nuclear iyo zisohotse hanze zijya mu mwuka zikica ibinyabuzima cyangwa se zikabitera uburwayi budakira, zikanaguma muri icyo kirere mu myaka magana, ari nabyo byagiye biba mu ngomero zimwe na zimwe zabayemo impanuka nka Chernobyl muri Ukraine mu 1986 cyangwa se byabaye ku ngomero za Fukushima mu Buyapani ku itariki ya 11 y'ukwa gatatu mu 2011. Uku guturitsa izi atome zigatanga ingufu ni nabyo byumvikanisha impamvu izi ngufu hari abazita energie atomique kubera ko zituruka muri atome yashwanyujwe. Mu byuma n'ibikoresho byose twavuze biba mu ngomero za nuclear bishinzwe gukora amashanyarazi, kuki hatekerejwe gukoresha ubutare bwa uranium mu binyabutabire byose bibaho ku isi uko ari 118? Uranium wayegeranya n'ibuye ry'agaciro kubera ko nayo bayicukura munsi y'ubutaka. Ubaze uko amabuye y'agaciro ari munsi y'ubutaka akurikirana mu bwinshi mu kuba munsi y'ubutaka nyine, uranium iza ku mwanya wa 48. Ni ubwoko bw'amabuye yiremye munsi y'ubutaka mu myaka miliyaride nyishize. Ntabwo arejo bundi. Nibuye cyangwa se ikinyabutabire kiri radioactive, ni ukuvuga ko gishobora kohereza mu kirere no mu mwuka bimwe mu bimenyetso bikigize. Ibi twari tumaze kubivuga. Impamvu cyari ikinyabutabire gishobora kohereza mu mwuka bimwe mu bikigize nuko imbere muri cyo haba hari ibintu birimo kuba. Muri make ubushobozi bw'iki kinyabutabire cya uranium mu gutanga amashanyarazi bushingiye ku miterere yacyo. Uranium ni kimwe mu binyabutabire kamere 94% bigize ikirere cyacu cyangwa se bituzengurutse. Kwigeze kubivugaho ko ibi binyabutabire byose bigizwe n'ibyitwa atome. Abantu bizi iby'ubutabire bazi uburyo kuri tableau periodique cyangwa se kumbonera hamwe y'ibinyabutabire, buri kinyabutabire kigira numero bita numero atomique. Iriya numero atomique cyangwa se uriya mubare ubusobanuye umubare wa proton cyangwa se twa tunyabutabire twigeze kuvuga tuba tugize umutima wa atome duhora dufatanye n'utundi twitwa neutron. Murabyibuka ko buri kintu cyose kiri ku isi kiba amamoko atandukanye y'ibinyabutabire, kandi ko buri kinyabutabire kigizwe na atome, ubwo buri kintu cyose kiri ku isi kibamo atome. Ubusanzwe atome zisa n'iziza ubwenge. Buri atome ibifite ubwoko bw'ingufu zitwa force de cohesion nucléaire. Ni ingufu zituma proton na neutron ziba zigize umutima wa buri atome zihora zifatanye zimeze nk'izikoze ikibumbe kimwe ntizitandukane. Ni ingufu zimeze nka rukuruzi zituma proton na neutron zihora zifatanye, mu gihe electron zo zihora zizenguruka inyuma y'umutima wa atome cyangwa se noyau. Zo ziba zimeze nk'uburyo umukungu guhirwa utuzengurukaho. Atome zikora zitya ni atome zisanzwe bita atome stable, atome zituje zidafite ibintu byo kwivumbagatanya. Nyamara hari ubundi bwoko bwa atome budateye gutya neza. Atome zidatuje bazita atome instable. Atome zidakurikiza aya mategeko tumaze kuvuga. Muri izi atome zidatuje harimo atome yo muri uranium cya kinyabutabire twavugaga mu kanya. Muri uranium za ngufu twavuze zitwa force de cohesion zituma ama neutron n'ama proton aguma hamwe. Kuri uranium ntabwo zihagije ndetse birasa naho zitanafite ubukana buhagije ngo zifatanishe proton na neutron zo muri iyi atome ku buryo umutima wayo uguma hamwe. Niyo mpamvu umutima wa atome yo muri uranium uhora ujugunya neutron zawo ku ruhande kubera ko ntabwo zangufu zimeze nka rukuruzi cyangwa se smack ziba zihari zihagije ngo zirumanye ama neutron n'ama proton yawo agume hamwe. Niyo mpamvu atome yo muri uranium bayita atome instable. Ubigereranije n'abantu ni nk'uko hari abantu batuje batanduranya bahora bitonze batavuga byinshi, ariko hakaba n'abandi b'abanyamahane batajya baceceka bahora banduranya akantu kose ukoze bakagusimbukira. Iyi ni uranium. Aya manetron uyu mutima wa atome yo muri uranium ujya wohereza cyangwa se ujya ujugunya mu kwivumbagatanya kwawo agenda afite ingano runaka y'amashanyarazi. Kohereza izi neutron cyangwa se kuzirekura nibyo twavugaga igihe twavugaga ko uranium ari radioactive. Niyo mpamvu uranium ari ikinyabutabire cy'uburozi kubera ko gihora cyohereza bimwe mu bikigize mu mwuka cyangwa se mu kirere ku buryo bishobora guhura n'ibinyabuzima bikabica cyangwa bikabatera uburwayi. Mu rugomero rwa nuclear rero ni ukubyaza umusaruro uku kutaba hamwe kwa atome ya uranium. Uko kohereza neutron zifite amashanyarazi, abahanga bakubyaza ingufu nyinshi z'amashanyarazi. Habaho amoko atandukanye ya uranium.
hari uranium bita 230 cyangwa se uranium 233 uranium 235 cyangwa se uranium 235 na uranium 238 Iranium ikoreshwa mu gukora ingufu z'amashanyarazi cyangwa se izi ngufu za kirimbuzi cyangwa se ingufu za nuclear ni uranium 235. Tumaze kubivuga mu kanya ko munda ya atome yo muri uranium nta mutuzo ubamo kubera ko netro zayo inshuro nyinshi zivaho zigasohoka hanze ariyo mpamvu uranium ari uburozi kubera ko netro zayo zishobora kujya mu kirere abantu bakazihumeka zikabica iyo bafashe rero indi netro yo mu yindi atome bakayohereza muri ya atome idatuje yo muri uranium icyo gihe ubaye nkukojeje agati mu ntozi cyangwa se usutse amavuta mu muriro ya uranium 235 ihita ishwanyuka nibyo bita fission uko guturika cyangwa se gushwanyuka kwayo guhita kurekura uduce twayo twinshi tukarekura imirasire ndetse n'amashanyarazi menshi nimvuga amashanyarazi menshi ntabwo ari menshi bisanzwe ahubwo ni menshi koko bya bindi bya nyabyo umva iyi mibare garama imwe ya uranium ikora amashanyarazi angana na yakorwa na toni imwe y'amakara kamere nibyo wabyumvise neza garama imwe ya uranium ikora amashanyarazi yatangwa nuko watwika toni y'amakara kamere uhise wibaza impamvu garama imwe iva mu ngufu ziri mwibuye rya uranium bacukura mu butaka ishobora gutanga amashanyarazi anganuku nukubera kufashe toni ya makara kamere ukayitwika mu gihe ayo makara arimo gufata uwo mwanya wo gushya nukuvuga wo gufatwa no gutangira gushya icyo gihe muri uranium 235 ho ibihumbi by'amamiliyaridi n'amamiliyaridi y'amatome aba yamaze gusekurana no gushwanyuzanya muri garama y'ikinyabutabire cya uranium byamaze gutanga ingufu zitagira ingano nta kuntu ingufu zingana gutya kandi zikora gutya abantu bamwe batazita kirimbuzi wabigereranya nuko bigenda yucanye inkwi cyangwa se ucanye amakara igihe bifata kugira ngo ayo makara azajye gufatwa atange wa muriro w'ikibatsi kenshi amakara afatwa neza neza ibyo kurya byenda no gushya mugiye gucana gaze byari ikibazo cy'amasegonda amakara yakayirondereza kubera ko yaka mu buryo kamere mugihe gaze yari ibinyabutabire bifatwa n'umuriro bikagurumana ku buryo bikorwa mu gihe cy'amasegonda make na ubwawe muri uwo mubiri wawe wuzuyemo amatome buri segonda nibura amatomi 5000 arasekurana agashwanyuka bikarema ingano runaka y'amashanyarazi aho mu mubiri wawe iba ariko ntabwo bivuze ko kuko twese dufite amatomi twuzuye umubiri ubwo nitwegerana nka kumwe tubyigana muri bisi ubwo amatomi yacu azakoranaho maze tugaturika cyangwa se tugasandara impamvu tudashobora gushwanyuka igihe dukoranyeho nyamara umubiri wacu wuzuyemo amatome kandi twavuze ko hari amatome runaka akoranaho agashwanyuka nuko twebwe amatome turimo ntabwo ari uranium umubiri wacu ugizwe na atome za hidrogene zatugiyemo mu myaka miliyaridi 16 na miliyoni 500 ubwo habaga iturika rya Big Bang ryatumye isi dutuye hibaho izindi atome zitugize ni za oxygene, carbone, calcium, magnesium n'izindi umubiri wacu urimo ibinyabutabire bigize hafi buri kintu cyose gifite ubuzima kiri ku isi muri twebwe harimo ibinyabutabire bishobora gukora amazi ibishobora gukora ibimera ibishobora gukora umwuka mbese muri twebwe harimo ibinyabutabire byakora ikintu cyose gifite ubuzima kiri ku isi ariko nta uranium twifitemo ntabwo uranium yaba mu mubiri wacu uratekereza uburyo byagenda umubiri w'umuntu ubaye urimo uranium wagisuhuza umuntu umuhereje ikiganza mwakora naho mugahita mushwanyuka mugatanga amashanyarazi yacanwa n'igihugu cyose mu gihe cy'amagana y'imyaka uranium bayicukura nk'amabuye ayo mabuye bakayasya akavamo ikimeze nk'umutsima w'umuhondo witwa yellow cake ariwo bakoresha mu ngomero za nuclear baturitsa atome ziwurimo aya mashanyarazi aturuka mu iturika rya atome ya uranium niyahita ajya gushyushya ya mazi twigeze kuvuga abari mu kigega mu rugomero rwa nuclear ayo mazi akatura akagera kuri degree Celsius 320 bingana n'ubushyuhe bw'amazi arimo kubira ubukubye gatatu aya mazi arimo kubira kuri uru rugero ahita ahinduka umwuka cyangwa se vapeur iyo vapeur igahita ikaraga turbine cyangwa se za mashini twavuze nazo zihita zikoresha indi mashini yitwa alternateur alternateur nayo igahita ikora amashanyarazi noneho ayo mashanyarazi aba ari menshi kubera ko yaturutse ku iturika rya atome agahita ajya mu mapoto cyangwa se mu mapirone agatangira gukoreshwa n'abantu izi ni zimwe mu ngufu zizewe mu kuba zisukuye ziri ku isi
Mu magambo make urugomero rwa nucléaire ni uruganda rugizwe n'amamashini afite ubushobozi bwo gushyushya amazi ayo mazi agahinduka umwuka ariko mu gushyushya ayo mazi hagakoreshwa ingufu cyangwa se amashanyarazi kamere aba mu kinyabutabire cya uranium nacyo gishobora gukora ibi ngibi ari uko hakoreshejwe ikoranabuhanga ryo gufata atomi igize uranium isanzwe ifite ubushobozi bwo guturika inatanga amashanyarazi noneho bakayongeramo proton iyishwanyuza igatanga ingufu zituma wa mwuka cyangwa se vapeur d'eau yavuye muri ya mazi ihita ihinduka amashanyarazi menshi kurusha yatangwa n'andi masoko y'amashanyarazi kubera cyari abantu benshi barwanya ikoreshwa ry'ingufu za nucléaire kandi ziri mu ngufu z'amashanyarazi zisukuye zidashobora kwanduza ikirere bitewe n'uko zikorwa mu binyabutabire kamere bisanzwe biri hano ku isi utuvungukira twa uranium tugizwe n'amashanyarazi tumeze nk'umukungugu ariko tutagaragara iyo tuyivuyemo tukajya mu mwuka natwo duhita twongera tugashwanyuka tugatanga andi mashanyarazi niba warabonye bya bishashi bajya barasa mu gihe cy'ibirori cyangwa se feu d'artifice uko bigenda biturika buri gashashi nako kabyara ibindi bishashi buri kandi kabyara ibindi bishashi no kuri izi ngufu nuko bigenda iyo atome ya uranium ituritse buri kavungukira kayo kagenda kabyara kandi buri kose kabyara kandi buri kavungukira kaba gafite ingufu z'umurengera mu birebana n'amashanyarazi utu tuvungukira tutagaragara iyo dukoze ku mubiri w'umuntu tumwinjiramo twagera imbere mu mubiri tukajya mu tunyangingo tukabuza utwo tunyangingo tw'umubiri gukora nk'uko bisanzwe utwo tunyangingo tw'umubiri duhita tumera nk'udusinze tugatakaza injyana isanzwe yo kororoka kwatwo ahubwo tukororoka mu buryo budapimye kandi butagenzuye ari byo byitwa kanseri utu tuvungukira kandi tunatera ibibazo byo kororoka ku buryo umuntu twinjiye mu mubiri ashobora kubyara umwana utuzuye afite nk'ibice by'umubiri runaka bura cyangwa se afite ibindi bibazo by'imibereho izi ngufu za uranium rero iyo zikozwemo igisasu ntabwo icyo gisasu kiba kibi kubera ko gitwika cyangwa se gisenye ibyo kirashe kiba kibi kubera ko umuntu wese wakozweho n'umwuka cyasohoye ibyo bibazo twari tumaze kuvuga bimubaho ngiyi impamvu ku isi hari abantu benshi barwanya izi ngufu za nucléaire ngibi byabaye Fukushima mu Buyapani ubwo umutingito waturitsaga urugomero rwa nucléaire cyangwa se byabaye Chernobyl mu 1986 hano habaye ikosa muri bya bikorwa byose twavuze birebana no guturitsa atome za uranium bituma urugomero rwose ruturika umwuka ugizwe na bwa burozi bwo muri uranium urazamuka ujya mu kirere nko mu kilometero kimwe mu kirere ugera ku bantu nibura 8,000 muri Ukraine mu Burusiya ndetse no muri Belarus uyu mwuka wahumanyije ubutaka bupima nibura kilometero kari 125. Ubu burozi bwageze no mu bihugu byo mu majyaruguru y'Uburayi. Iki gihe Uburusiya bwamaze imyaka 4 yose bugerageza gusukura cyangwa se kurogora gukura uburozi mu kirere no mu butaka bwaho bwageze hose. Kugeza n'ubu ntabwo abantu bemeranywa ku mubare w'abantu bishwe n'ubu burozi. Umva imibare. Bivugwa ko abantu bishwe n'ubu burozi bari hagati y'4,000 n'100,000. Uyu munsi mwisi hari ingomero za nucléaire 450 mu bihugu 31 zigatanga 11% by'amashanyarazi yose isi ikoresha mu ngomero 55 zirimo kubakwa ubushinwa bwonyine bufitemo 12 mu mwaka wa 2018 hari izindi ngomero 9 zatangiye gukora zirimo 7 ziri mu bushinwa n'izindi 2 mu Burusiya ibihugu nk'ubufaransa amashanyarazi bikoresha 80% byayo abayabonetse mu buryo twavuze n'amashanyarazi y'ingufu za nucléaire Ubu Fransa ufite ingomero 58 za nucléaire. Urugomero rumwe ruba rufite ubushobozi bwo gutanga nibura megawati 1,500 z'amashanyarazi buri kwezi. Aya ni amashanyarazi yacanira imiryango 1,400. Mu Rwanda twebwe mu mwaka ushize twari dufite amasoko y'amashanyarazi aduha megawati 218 zonyine. Iyi ni imibare y'ikigo mpuzamahanga gishinzwe ingufu. Bivuze ko urugomero rumwe rwa nucléaire rwaduha amashanyarazi ahagije kuri buri munyarwanda tukanagurisha mu mahanga. Amashanyarazi akorwa n'urugomero rwa nucléaire asohoka mu rugomero ahita akoreshwa ako kanya ntabwo bayahunika haba hari amapoto acometse ku rugomero ku buryo amashanyarazi akorwa ahita ajya mu mijyi gukoreshwa ku buryo urugomero iyo rugize ikibazo abakoresha amashanyarazi yarwo bahita bayabura ako kanya ibi bisobanuye ko mu rugomero bakora ingano y'amashanyarazi bitewe n'ingano ikenewe Mu bihugu bikoresha mwene aya mashanyarazi ntabwo ingano y'amashanyarazi arimo gukorwa cyangwa se arimo gutangwa ihora ingana. Nko mu masaha y'ijoro igihe abaturage batashye buri wese yacanye amatara, yacanye ibyuma bikonjesha n'ibishyushya, abantu barimo kureba amateleviziyo, abandi barimo guteka.
ku rugomero bahita babona ko muri ako kanya hakenewe amashanyarazi menshi mu rugomero haba harimo ibyuma bita grappe bishinzwe gukora ikitwa netrophage netrophage ni ukurya netro nyinshi zo muri uranium hakabaho guturitsa atome nyinshi bityo amashanyarazi abyarwa n'iryo turika akiyongera ni nko kubutekesheje inkwi bakakubwira ngo shyiramo ikibatsi maze ukongeramo inkwi nyinshi muziko ugakora ku buryo umuriro urya inkwi nyinshi ukiyongera ingufu za nucléaire ziri mu ngufu kamere zifite ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi bitari ugutanga amashanyarazi ndetse no gukora intwaro za kirimbuzi byonyine ni ingufu zishobora no gukoreshwa mu buvuzi no mu buhinzi reka tuvuge ku buvuzi duhereye ku buryo hashobora gukoreshwa izi ngufu mu gusuzuma indwara nta buryo na bumwe bushoboka bwagufasha gukoresha amaso yawe masa ngo urebe mu mubiri w'umuntu ubone ibice biri imbere mu mubiri ubashe no kubona ibirwaye muri byo nyamara ariko hari uburyo bagutera ingufu za nucléaire mu mubiri zakugeramo zikagaragaza ibice by'umubiri wawe birwaye n'ibindi bice byose bikurimo dore uko bigenda bya bindi twita guca mu cyuma kwa muganga ni ukugenda abaganga bagakoresha icyuma cyitwa scanner gifite ubushobozi bwo gukoresha imirasire ikomeye cyane ifite ubushobozi bwo kwinjira mu mubiri ikanyura mu nyama n'amaraso n'amagufa byawe igafotora ikagaragaza igice cy'umubiri gifite ikibazo gusa kenshi imirasire nta bushobozi bifite bwo kugaragaza kansere cyangwa se utunyangingo twawe dufite ikibazo nyamara hari ubwoko bw'ubuvuzi bwiswe scintigraphy ukoresha ingufu za nucléaire iyo ugiye mu bitaro bitanga ubuvuzi bukoresha nucléaire ukagenda ushaka kwisuzumisha ugerayo bakagutera urushinge rurimo ibyitwa traceur radioactif uyu ni umuti uba ukoze mu ngufu za nucléaire zitakozwe muri uranium ahubwo ziba zakozwe mu bindi binyabutabire bifite atome zituje nka fluor uyu muti uragenda ugakwira mu mubiri ugahita uha umubiri wawe ubushobozi bwo kohereza ibimenyetso bishobora kubonwa n'imashini umubiri wawe ubonye ubushobozi bwo gusohora imirasire ishobora kubonwa na ya mashini cyangwa se ya scanner ihita ibona buri rugingo rurwaye ruri mu mubiri wawe cyane cyane ahari za kansere aha ni mu gusuzuma iyo hamaze kuboneka za kansere ziri mu mubiri wawe abaganga baba bashobora kubona mu buryo bwa nyabwo budashobora kwibeshyaho na micrometre imwe ku buryo nakanyangingo muturi mu mubiri wawe bakabona buri kanyangingo kamwe kamwe akanyangingo kamwe k'umuntu kaba gapima micrometre 5 micrometre imwe ni kimwe cy'igihumbi cya santimetero ni santimetero imwe uyigabanyijemo uduce igihumbi iyo baguteye traceur radioactif rero baba bashobora no kubona akanyangingo kamwe mu buryo na kanseri ubwayo bayibona maze bakoresheje ingufu nke cyane z'amashanyarazi ariko za nucléaire nazo bashobora kugutera muri serum aribyo bita perfusion bagatwika ya kanseri barimo kubonaho ngaho batwika akanyangingo karwaye konyine mu tunyangingo miliyaridi ijana turi mu mubiri w'umuntu iki gikorwa cyose bakita chimiotherapy ubu bwoko bw'ubuvuzi nibwo u Rwanda rwifuza gutangiza nyuma y'uko leta y'u Rwanda ku itariki ya gatanu y'ukwezi kwa 12 mu 2018 yasinyanye n'iy'u Burusiya amasezerano yo gukorana mu kubaka ibikorwa remezo bizatunganyiza ingufu za nucléaire mu Rwanda hagamijwe kuzibyaza umusaruro cyane cyane mu buvuzi no mu buhinzi twabajije bwana Robert Nyamvumba umuyobozi w'ishami rishinzwe ingufu muri Minisiteri y'ibikorwa remezo inyungu u Rwanda rwiteze mu ikoreshwa ry'izi ingufu za nucléaire inyungu ya mbere mwumve mu by'ukuri muzi ibitaro dufite biri ibutaro ntago mu by'ukuri bihagije kuba byavura abanyarwanda bafite uburwayi bwa kanseri uyu munsi tuvuga na hari ibitaro biri Kanombe bigiye gutangira kuvura abarwayi mu byukuri bafite kanseri ibyo ubwabyo birazwi ko iyo bigeze ku muntu wese urwaye kanseri iyo bidashobotse ko avurirwa mu gihugu ubwo bamwohereza hanze kandi ahenshi bajya mu Buhinde cyangwa ahandi hashoboka gusa icyo kiguzi leta itanga ku murwayi ndetse n'umurwayi ubwe kumva ko agiye kujya hanze y'igihugu kwivuza mu bushobozi buke ibyo nibyo twumva mu byukuri hari igisubizo kumva ko hari ibitaro byatangiye bigiye gutangira kuvura abanyarwanda aho baba baturutse ari hose ndetse n'abaturanyi bashobora no kuza kwivuriza mu Rwanda ibyo nibyo tubona mu byukuri bizagira ku muturage uwo ari wese haba mu Rwanda ndetse ni na no mu biyaga bigari cyangwa se ibihugu duturanye
bizaborohera kuzajya baza guhabwa services z'ubuvuzi mu Rwanda. Uretse nibyo hari ubushakashatsi burimo gukorwa bwimbitse ku myumbati birimo gukorwa na RAB ni umushinga twahaye International Atomic Energy Agency kudufasha kureba uburyo twagira program yo kuzamura ubuhinzi mu Rwanda dushingiye kuri nuclear application. Innovation irimo nuko icyambere haba ku muceri cyangwa se imyumbati hari uburyo mu byukuri bashobora gukoresha technology ku buryo umusaruro kuri hectare wiyongera mu buryo bugaragara umusaruro ukavamo ari mwinshi ibyo bigatuma igihugu cyihaza cyangwa se uruganda rwashyizweho wenda nka kinazimuzi mu buryo rubona imyumbati ihagije rugakora mu byukuri ibyo abanyarwanda bakeneye ku isoko cyangwa se no kuba abana bicuruza mu masoko yo hanze. Uburusiya bwasinyanye n'u Rwanda amasezerano y'ubufatanye mu kubyaza umusaruro izingufu buri mu bihugu bya mbere ku isi mu kugira mwene izingufu nyinshi. Nk'ubu mu mwaka w'2018 Abarusiya babyaje nucléaire terawatteur 2002 n'ibice 87. Mwibuke mu isi yose dukoresha terawatteur 2023/107 buri mwaka. Terawatteur 2002 Uburusiya bukura muri nucléaire zingana na 20% by'amashanyarazi yose bakoresha. Ku mugabane wose wa Afrika, Afrika y'epfo niyo ifite urugomero rwa nucléaire, ariko hari ibindi bihugu 10 byatangiye gahunda yo kubaka izingomero ndetse bitanu muri byo bizaba byazujuje mu 2025. Uyu munsi kimwe cya gatatu cy'ibihugu byiteguye kubaka ingomero nibyo muri Afrika. Umugabane wonyine usigara mu kizima buri joro iyi si yose murikiwe n'igitangaza cyitwa amashanyarazi. Ibihugu nka Algeria, Maroc, Tunisia, Misiri, Ghana, Kenya, Uganda, Zambia, Niger, Nigeria na Sudani byiyemeje kubaka ingomero za nucléaire cyane ko bimwe muri ibi ngibi binifitiye ubutare bwa uranium. Ikibazo cy'ubuke bw'amashanyarazi kuri uyu mugabane cyaba kigiye gukemurwa n'ubwoko bw'ingufu. Bashimiye ko mwadukurikiye. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.